Inzozi data yarafite ni yerekwa yahoranye nabaye inyamibwa mu byo yaremye byose umugisha w'isi yose yawubitse muri njye umudendezo w'isi yose uri mu magambo y'ubuzima. Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. Bigwire mwisi yanyu, nureba iburyo ukareba imoso, ubone ubuntu bwe bukwiriye buganje hose kandi muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Kandi uyu munsi kubere mwiza, kubere mwiza, nawe bihamye ubivuge, ubyature, uvuge uti uyu munsi urambera mwiza kuko Imana iri muri njye, ubwo ndakanwa kayo niyibivuze muri njye mu izina rya Yesu. Mani shema nuko biri bubi. Glory to God. Data ashimwe cyane. Data ashimwe cyane. Gitabo cy'Abaroma, igitabo cyiza cyane. Gice cya karindwi, igice cyiza cyane. Cyerekana umuntu uri munsi y'ubutware bwa kamere, uko atekereza, uko ababayeho, uko yibwira ibimugenga n'ibimuyobora. Umurongo wa gatanu wavuge uvuga ngo ubwo twari tukiri abantu ba kamere, ubwo twari tukiri. Sana ari kuvuga umuntu wari ukiri imbata ya kamere. Irari ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko. Irari ry'ibibi ryabyukijwe n'iki? N'amategeko. Ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Nasobanuye ko uzareba uburyo kubera amategeko bigendana n'irari ry'ibibi, bigendana na kamere no kuba munsi y'ubutware bwa kamere. Abantu babikunda kubi. Ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa iryinyo. Nuko nguko niko abantu babikunda. Uzajya ureba, uzajya uvuga yego bakunda. Uzajya ureba uburyo abantu bakunda kwihorera, nawe bamwishyure, nawe abyumve, nawe aribwa abyumve. Urubuka Yesu arimo yigisha avuga ngo mubabarire abanzi banyu, nimugirira neza ababagira neza, gusa muzamutandukanye Yesu n'abandi. Uribuka ibyo Yesu yavugaga bakabyumva mu gice cya karindwi cya Matayo. bakavuga bati wapi kabisa ibi bintu se? Bamaze kubyumva byose bavuga bati ibyo bintu birakomeye, ko yagiye atanga ingero nyinshi, bumvaga bidashoboka. Ariko rero aho, aha, uhita ubyumva. Niyo mpamvu, impamvu wumva bidashoboka mu buryo buri logique, niyo mpamvu aho ukenera ubufasha, ukenera umukiza. Ni ibintu nyine utakora nkawe, sinzi niba uri kubireba. Abantu rero batekereje ko Yesu yari amavuga ati ukunda umwanzi wawe nkawe ku mbaraga zawe. Si ibyo yavugaga. Ahubwo yari arimo atwereka ikintu gishoboka umuntu amaze gucungurwa by'ukuri. Ningucungura, nimucungurwa, nimubaturwa, reka mvuge gutyo, umwana naba batura se, muzamubatuwe by'ukuri. Urabona kubera iki twari tumenye dukwiye kumenya ukuri kugira ngo tubaturwe? Kuko navuze muzamenya ukuri kuri kuba batura. Abantu bari babaswa byonyine no gutekereza ko ibyo bintu bidashoboka, nicyo kikwereka ububata umuntu aba aryamyemo. Ariko arivuga ngo umwana naba batura, naba kura muri iyo si, mukamenya logique y'ibyo ari kuvuga n'uburyo biboroheye kubikora, muzamenya ko mwabatutse by'ukuri. Kuki inzangano byoroha cyane? Ubwo yanyaze nanjye ndamwanga.
kuki abantu bagira umutima mubi kutifuriza abandi neza bari munsi y'ubutware bwa kamere. Uburu wa kamere uzi cyabyukije irari ry'ibibi muri wowe, amategeko ntabwo uri kugendera mu rukundo, ntabwo uzi urukundo, ntabwo uri kugendera munsi y'imbaraga z'urukundo. Navuze ni muzitegereze murebe uburyo umuntu wese wagezwemo n'urukundo, haba ku bantu be cyangwa umuryango we, inshuti ze, abavandimwe, abakunda, mbega uzarebe, uzasanga cyangwa abana buzasanga ubarengera. Kuki se utabifuriza ikibi? Byaza kubanduka bifuriza ikibi. Uribuka Yesu avuga ngo ko muri babi ariko mukaba muzi guha abana banyu ibyiza. Ku bana banyu kuki mwumva bo bakwiriye ibyiza abandi bakwiriye ibibi? Icyo nicyo kikwereka ntabwo uri kugendera mu rukundo, uri kugendera munsi y'ubutware bwa kamere. Ukeneye kubaturwa, ukeneye kumurikirwa. Sinitaye urwego rwose waba uriho n'imyaka umaze wivuga ko uzukuri. Iyo uzukuri ugendera mu mucyo. Ikibyutsa irari ry'ibibi ni iki? Amategeko ku muntu uwe wa kamere. Ubwo uri umuntu wa kamere. Umuntu wa kamere aho ni hagendera. Ndi kuvuga ngo urukundo ruzana agakiza, ntabwo ruzana ngo rugutuze muri ubwo bugome n'ububi n'iki. Ibyo bintu byose nibyo yavugaga umwana n'aba batura. Ukeneye kubaturwa n'umwana. Igihe uba uvuga ngo ushaka kugera ku nzego zo hejuru z'ibyo mwuka, banza unahere ku byo hasi. Biragaragara ko n'ibyo hasi utabyumva. Uzi impamvu benshi batagera iyo hejuru, nuko no hasi baba batahereye. N'iby'ibanze nabyo bazi. Hari igihe wibikaho amakuru menshi, nta na kimwe uzi muri ibyo wumvuze, nta na kimwe cyabaye ukuri mu buzima bwawe, nta na kimwe kiraba igikorwa mu buzima bwawe. Ukaba ushaka kuzamuka, ntabwo ukeneye kuzamuka, ukeneye kubanza kumenya iby'ibanze. Nk'umwana muto uta ukiga kugenda, emera urwego uriho kugira ngo ushobore kugenda. Uzirukanka marato ryari? Uziruka sa metere ryari? Uzirukanka ryari? Ugomba kubanza ukagenda wiga buke buke kugenda. N'iby'ibanze banze ubimenye. We kwihutira n'ibindi n'ibya mbere utarabyumva. Uri gusimbuka ama etape. Ntusimbuke inzego. Ubwo twari tukira abantu bakamerera ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko, rikorera mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Izo simbuto z'umwuka. Hari imbuto z'urupfu. Hari imbuto z'urupfu zirimo ubwo bugome. Zirimo kugira nabi, zirimo kwifuriza abandi ibibi, zirimo kubavuga nabi, zirimo kubahimbira, zirimo kuba kutabaha amahirwe. Izo ni imbuto z'urupfu. Impamvu benshi bazera one bari munsi y'ubutware bwa kamere, icya kabiri byarushijeho kwaguka kubw'amategeko, ntago bari munsi y'ubutware bw'urukundo rw'Imana. Ntibaramenya, ntabwo baramurikirwa abo bantu. Bakeneye kumurikirwa, kandi kuvuga ngo urwego rwose yaba ariho, titre yose yaba afite, ibyo rwose byiye kugukanga. Bivuze ngo uwo muntu akeneye guhera hasi. Ab'umushumba, abashumbwa, abayobora cyangwa atayobora, ayoborwa. Ab'umudendezo cyangwa umutware. Ibyo byose umuyuda cyangwa umugiriki, ibyo byose ntacyo bivuze. Umwana n'aba batura, nibwo muzavu batuye by'ukuri. Ibiri amambu abantu bari munsi y'ubutware bwa kamere, kandi amategeko yarushijeho kwagura. Uzasuzume ibyo bintu urebe ko bitaba mu madini hirya no hino, kandi si wowe nyine n'ahandi hanze. Ubwo mwarimere yawe kubera ko hariho babagaragara ko barimo basenga, noneho n'ahandi hose urebe ko atariho se abantu babamo. Uzi impamvu? Ni bari munsi y'ubutware bw'umwe bwa kamere, right? Bivuze ngo ntacyo baramenya ku byo bakorewe, ntacyo bazi rwose. Niyo waba wigisha ntacyo bivuze, nabyuzi nyine. Urabyigisha ariko ntabyuzi. Ntabyuzi si ubuzima bwawe, ntibirakubaho.
So icyakabiri nanone bari kugendera nako amategeko niyo ari kubakoreramo abyutse iryo rari nabwo ari urukundo kuko urukundo rutwikira ibibi byose urukundo ni rutekereza ikibi kubanda urukundo rwiringira byose urukundo uzareba urukundo uko ruvugwa mu gice cya 13 cy'abakorinto uzabisuzumure nabwo bavuga urw'Imana gusa ruzaguma mu Mana bavuga urw'Imana yahaye abantu Baroma 5 umurongo wa 5 urukundo rw'Imana rwasabye imitima yacu kubwo mwuka yera twa urwo rukundo rwasabye imitima yacu ruba décrivé ruri rusobanurwa neza mu gice cya 13 cy'abakorinto bambe ruzarebe birutekereza ibyo kubana uzi guhora umuntu utekereza ikibi kibi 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 mbega uzarebu niyo mpamvu uhita wibuza ariko aha n'ahantu aba ni abantu bakijijwe ni abantu bizera ni abantu bavirewe n'ubuge ni abantu uzi impamvu bivanga gutyo si nuko batirirwa babivuga mugerageze mugende neza mugerageze mukore ntago ari ibintu byo kugerageza ntanubwo ari ibintu byo kubwira abantu ngo babikore ku mbaraga zabo aho ni ukeneye agakiza ni ukeneye ubuntu bwa Kristo ni ukeneye kubaturwa ni ukeneye umukiza benshi birukanye umukiza bashaka kwikiza nayo mpamvu uzajya ureba ibyigishwa ni uburyo bwo kwikiza ni uburyo bwo kwikiza mbega badusunikira abamanye ibintu bimaze kuba bibugerageza kubwira abantu ngo nibabihindure ku giti cyabo ubwo uriwabwira ngo babihindure ku giti cyabo ukuyemo umukiza njyewe ndagira ngo nkubwire ukurikije uku kuri biragaragara ko badakwiye kubihindura ahubwo nibemera umukiza nibakizwe nibakire ubutumwa bwiza nibamurikirwe nibemera urukundo bakunzwe nibemera ubwiyunge bwabaye nibemera ubatura nibemera umukiza nicyo bakeneye nicyo bakeneye icyo bakeneye ubwo twari tukira abantu bakamirira ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu ni kukubwira kugira ngo usohoke muri yose iyo sisi yawe niba uri gukorera bimenye ko iyo si atari yo si y'ubuntu bw'Imana si wisi y'ubuntu bw'Imana ikorera ubuntu bw'Imana uzi icyo bisobanuye biraze kuvuga ngo yahindutse icyo turi cyo cyose kugira ngo duhinduke icyo ari cyo cyose urikumva icyo gisobanuro cy'ubuntu bw'Imana yahindutse icyo turi cyo cyose kugira ngo duhinduke icyo ari cyo cyose niyo mpamvu bivuga ko yaduhinduye abana uzi kuva guhindurwa wari umuntu usanzwe ukagirwa umwana w'Imana urikumva icyo bisaba urikumva uburyo izo nature ebyiri ari ibintu bibiri bitandukanye ni nko kuvuga ngo ufashe inkoko sibyo umushwi w'inkoko uhinduye ikizu ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ngo ufashe umushwi w'inkoko urawukujije ngo ugize urawutoje ngo uguruko ya yahinduye icyo turi cyo cyose kamere yacu yarahindutse kwahindutse abana b'iki b'Imana uzi icyo bivuze bivuze ngo uwo watubyaye dufite kamere ye kuko mbere twari dufite kamere y'uwatubyawe niyo mpamvu uvuga ngo wabo nibabyawe n'ubushake bw'umubiri n'amaraso n'umugabo urumva mbere bari bafite iyo kamere yaho bakomoka mu yandi magambo bahinduriwe inkomoko noneho bafite kamere y'Imana kuko ariyo ibabyaye rikubona icyo kintu iyo nkomoko nshya rero duhinduriwe nakubwiye ni nko gufata agashwi k'inkoko ukagahindura ikizu kakarekeraho kubaho ubuzima bwo gutoratora hasi kagendagenda hasi ahubwo kakura kakaguruka hejuru mu bicu ahantu katari kugera iyo kadahindurirwa kamere yako ngibyadukore navuga rero ngo mubabarira abanzi banyu ibyo bintu nibishoboka ku bantu navuga ngo mwe kubituri nabi ibyo bintu nibishoboka ku bantu hari ibintu bidashoboka ku nkoko ariko bishoboka gusa bishobokera ikizu kubera ko gifite ububasha bwo kuguruka aba mu miyaga kijyara kure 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 n'inzu zacyo nawe ushobora kuzibona hano hano
kuki noneho ibyo bintu byo kubabera abanzi bacu no kutabayituri bishoboka gusa iyo habayeho kubaturwa yarimabereka kubuganye ibyo bintu nimwabishobora kubuganye ibyo bintu nimwabibasha sindi kubabwira kugira ngo mubikore ni kubabwira kugira ngo umuntu uburyo mukeneye umukiza mukeneye umukiza mukeneye umukiza nawe wese unyumva umenye kukeneye umukiza aho kugira ngo uzamuke ugere iyo hejuru utarahereye hasi wakwemera ukabireka ugahera hasi tangira bundi bushya hasi uzamukire mukuri mukuri ni ukeneye kuzamukira Shalom, shalom. Ndakwibutsa gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda ku YouTube, ndetse na Facebook, ndetse na Instagram. Reka twamamaze ubutumwa bwiza dukoresheje imbuga nkoranyambaga zacu. Gira abantu batanu bari mu isi yawe ubugezaho. Hari abantu Imana yashyize mu isi yawe kwiye kugezaho ubutumwa bwiza. Hari abantu ni wowe wenyine wabageraho ngese nabageraho. Wowe ni wowe wenyine wabageraho. Impamvu urahuri hari abantu wageraho undi muntu atazageraho. Abo rero bari mu nshingano zawe. Bagezeho ubutumwa bwiza. Tinyuka bagezeho ubutumwa bwiza kubera ko nabo nabana b'Imana Imana irabashaka. Dekisi yacu tuyuzuzemo ubutumwa bwiza. Shalom, shalom.